Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho, namwe mumuhozeho ubugingo bwanyu, roho zanyu n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire, ntabwo muzi ibyo murimo. Bavandimwe, tumaze iminsi twiga ibintu bijyanye na detection de la magie noire. Ni ukuvuga ntabwo nigeze nshaka kwigisha magie noire, ahubwo ndimo ndabigisha ibintu bakora kugira ngo mumenye uko mushobora kubimenya muri iyi sosiyete turimo, kuko abantu benshi muri kumwe, abantu benshi mugendana, abantu benshi muzi ndetse banavuga ko bagendera mu nzira y'Uhoraho bakora ibyo bintu. Bavandimwe, niba nigishije yuko inkoko y'umukara bayikoresha ikintu runaka, utazabona umuntu yoreye inkoko y'umukara ngo uriya ni umurozi. Bya bindi byacu byo guca imanza. Inkoko ntabwo ari ikibazo. N'iy'umweru barayikoresha, kandi bayikoresha magie noire iri satanique, kimwe n'iyo nkoko y'umukara ibyo bayikoresha biri satanique, ariko yo irarengana. Ntabwo yahisemo iba rizavukana. Ibyo ngibyo uyirenganyije waba ugize ubugoryi bumeze nka bwa bundi umuntu ahora undi ubwoko bwe. Ntabwo aba yarabuhisemo, uba umurenganya, kandi ni umuntu nkawe. Sasa ni kimwe nanone n'ibintu bijyanye n'ipusi cyangwa injangwe cyangwa losha cyangwa kati. Ni ukuvuga ngo abantu bazi yuko ipusi y'umukara ari mbi, ariko ni ukutabimenya. Ipusi y'umukara yakoreshwa byinshi muri magie noire, ariko yo ubwayo ntabwo ari mbi. Ahubwo burya mu bantu borora izo pusi cyangwa izo njangwe, ipusi y'umukara niyo pusi ya mbere ikomera, igira umubiri ukomeye, igira ibara ryiza. Ibara ry'umukara ni c'est la couleur de l'élégance. Ikindi nyikundira buriya igira, ibasha kudetekta imyuka mibi 80% kurusha izindi pusi. Iyo ihita iyibona. Ipusi y'umukara umushobora kuba muri kumwe ajya kubona ukabona irebye mu muryango. Niba usenga kemeya uhite wirukanira imyuka mibi irimo irinjira. Niba yinjiye irebye mu muryango ukabona nta mbeba iri kureba, ariko ukabona ihise izamura ubwoya, ukabona ibuza amahoro, ukabona irimo kandi umuryango urafunze, ifite ibyo irimo ibona, irimo irabikwereka. Ahubwo twebwe tuba turi mu mataci, tuba turi muri mashine, tuba turi mu kuvuga bagenzi bacu. Nk'iyo pusi waba uyifite aho ngaho yabona ibintu igira ngo ikwereke, reka da, igasanga ni we mpumyi ya mbere ibaho. Rero ikintu cyose aho kiri nta kibi kikibamo, ahubwo ikibi nicyo ugifashe mu ntoki agikoresha. Ibyo ndumva biri clear, byumvikana. Muri iki gitondo ndagira ngo mbabwire uburyo abantu babaye akahebwe bajya gushakisha imbaraga zidasanzwe, ariko 80% birangira bapfuye. Iyi ni inzira y'irimbukiro. Abantu baca muri iyi nzira baragenda bakarimbuka, kuko hariho kondisiyo baguha. Muribuka nko mu kiganiro cy'inkoko y'umukara, gufata inkoko ntivuge. Ibaze kugera ku irimbi muri izo saha za saa sita, ukabona umuntu araje
akakubwira ukabona ko ari dayimoni, akakubwira ngo mbwira ibyo ushaka ko nkukorera. Kuyibona byonyine nkwijeje ko ugomba gushyira ubugeri, ukavuga uti wenda nubwo bavuze ko nimbivamo ndi bupfe ariko reka niruke wenda ndabisiga, ariko ntabwo wayisiga. Asubirayo akujyanye uburirwa irengero completely, cyangwa bagasanga wapfuye uri aho ngaho nyine, umurambo uri aho ku irimbi, cyangwa bakawusanga mu makanivo n'ibindi. Bitavuze yuko abapfa bose ari iyo myuka ibibishe, oya, ibyo nta nubwo bikunze kubaho. Hatazagira ababyitwaza bakanigagura abantu bakaja bajugunya aho babonye, bakajya kuvuga yuko ngo nabyigishije. Nuko ino si icyo ukoze cyiza umubi akivanamo ikibi, kuko we nta kindi abasha kubona, nyine ibye byose abibona nabi. Uwo ari we ni nacyo asiga ibyo abona byose. Rero tugiye kureba rituweli ya maji noire y'imbaraga nyinshi cyane, kandi iyo uyikoze ibyo usabye urabibona, iyo uyikoze uko igomba gukorwa. Hanyuma ariko namwe munyumvire, mwumve ibintu bisaba, mubitekerezeho, ntimurebe rituweli, ntimurebe ibiki, ahubwo turagenda tureba uburyo buri kintu uza kugishyira mu gikorwa. Murasanga umuntu wajya kubishobora ubwe aba afite imbaraga ku buryo ashobora gushaka ubukungu bw'isi akabubona atagombye kujya gushaka izo mbaraga z'ikuzimu. Reka dutangire. Ni rituweli yo pour se rendre invisible. Iyi rituweli ni iyo kugira ngo igihe ushakiye ujye ubura, ubure gusa, ubure n'ibyo. Iyi rituweli bayikoresha injangwe y'umukara, y'umukara tsiritsiri nk'ikirahure cya taci ijimije. Haba ufite icyo gihe uba ufite icyo bita priere cosmique, ndaza kuyisoma aha ngaha. Uba uzi gukora cercle de protection, cyangwa se wowe no gushora ibiziga birahagije. Iyi ni rituweli igira umunsi ikorwaho, kandi ikagira n'isaha ikorerwaho, ikagira n'ahantu ikorerwaho. Ugomba kuba ufite rero iyi priere cosmique. Ugomba kuba uzi uwo munsi ni kwa gatandatu. Ugomba kuba ufite injangwe y'umukara, ntabwo ari n'injangwe y'igiherume, ntabwo ari injangwe yayindi bwagura, oya, ni injangwe y'igiherume, niba nayita y'ikigabo. Ugomba kuba ufite indorerwamo nshyashya. Ugomba kuba ufite igiti cya roziye. Aha ngaha ni ukuvuga ngo ni tuvuge ushaka gutera ururabo rwa roza, kwa kundi wajya gushaka agashami uzakoresha mu gutera. Ugomba kuba ufite rero iryo shami rya roziye ushobora gutera mu gihe uri buze gukenera kuritera. Ugomba kuba ufite amata. Aha ngaha cyane cyane bikaba byiza ufite ay'ikivuguto, ariko utayabonye wakoresha n'inshyushyu. Ugomba kuba ufite buji 22, ubundi ni buji 21 z'umukara, ariko hariho n'indi ya 22 ukoresha ku munsi wa rituweli. Ariko iyo uvuye gukora rituweli ukenera buji 21 nyuma ya rituweli, uzakoresha iminsi 21. Ukenera impeta ikozwe muri arija pure. Nkuko nabibabwiye, umunsi wo kuyikoreraho ni kwa gatandatu. Isaha ni saa 5:00, urayikora ukageza saa 9 z'ijoro. Aho imboneko z'ukwezi uyikoreraho ni nouvelle lune. Iriya nouvelle lune ikorwamo rituweli za maji noire nyinshi cyane.
Ikindi bisaba ko umuntu ukora iyi rituwere agomba kuba afite ubuzima bwiza mu buryo bufatika, ugomba kuba ufite ubuzima bwiza cyane, nta ndwara n'imwe urwaye. Ikindi ugomba kuba umaze iminsi 7 nta muntu muvugana, abe umugore, abe umugabo, abe umwana, abe iso, abe nyoko, abe inshuti, abo kuri telefoni, abe uw'Icyangugu, abe uwa Rusumo, reka. Ugomba kuba umaze iyo minsi utarya inyama, ugomba kuba umaze iyo minsi utanywa inzoga, ugomba kuba udaheruka kurya akagodo na rimwe, utabiheruka hashize nk'amezi 3 utakarya. Babandi barya akagodo, akagodo ni akabenzi, za nyama z'ingurube babatekera ziba zidahiye, muvandamo za nzoka zateniye, mumbabarire. Ugomba kuba udaheruka kurya muri iyo minsi 7 kutarya amafi, ugomba kuba utanywa ibitabi n'ibimogi, kuba utanywa ibiyobyabwenge bindi bya mugo n'ibindi. Ugomba kuba nta gitsina gore cyangwa igitsina gabo uheruka. Ugomba kuba urya 2 ku munsi cyangwa rimwe nibura, urya mu gitondo saa 1 ukongera saa 1 z'umugoroba, andi masaha nturiki. Ugomba kuba wiherereye. Iyo minsi byaba byiza ubaye wiyambariye ikanzu, nta bintu by'amapantaro, nta bintu by'amakariso, ayo maboksa mwambara cyangwa se yego, mumbabarire. Hanyuma ugomba kuba nanone kandi ikindi kintu wikorera purification, ukora ka meditation ka buri mugoroba se no ku manywa, ariko nta muntu muvugana. Icyakora cyo ikibamwo ahangaha, buriya ku isi nta kintu kiryoha nko kuba wamara iminsi 7 nta muntu muvugana, ndetse ubishoboye wagera n'ukwezi, kuko ijambo ujya kuvuga rirarema. Ijambo uvuga bwa mbere ushobora nko kumara iminsi 7 utavuga, hama ku munsi wa 7 wawujuje, ukabyuka kare mu gitondo wiyambara ikanzu yawe y'umweru, ugahagarara nko muri jaride yawe cyangwa imbere y'umuryango hasohoka, ukatura ibyiza ku bantu bose, ukatura ibyiza, ukamarira nk'iminota 5 watura ibyiza, amahoro, urukundo, kubabarira, ibiki, ibintu byose uzi udafite ukabyatura ku bandi. Warangiza ugasubira mu nzu ukiyuhagira, ukarya ukaryama, ukabyuka nimugoroba izuba ryarenga ukongera ukabikora. Iyo ni rituwere yo kwizanira ibyiza mu buryo bufatika. Bakabyuka bagambana, bukira bakubuze, ejo bakagambana, nuko Imana ikabakurinda, ukaba abantu bukombe. Ariko ni byiza waturira ku bandi, byose urabibona. Niba ari ubuzima bwiza watuye ku bandi urabubona, ibintu byose watuye ku bandi ugenda ubibona. Turi muri rituwere, reka no kuvangamo indi rituwere, ariko ugomba kuba wo ukaraba nko ku munsi wa mbere ugakaraba umunyu, ku munsi wa 3 umunyu, ku munsi wa 5 umunyu, ku munsi wa 7 uri bukore rituwere umunyu. Ahangaha rero ugomba kuba uzi iri sengesho ryitwa la prière cosmique, isengesho ryo mu isanzure. Ntabwo ari uko ari isengesho ryerekejwe kuhoraho, oya, ahangaha ni magie noire. Donc bafite indi divinité, bafite indi mana basenga. Ndabibutsa ko ari magie noire, ariko ntabwo ndi kwigisha abantu kuyikora, munyumve neza. Ahubwo nagira ngo mwumve nko kugira ngo umuntu ajye abasha kubura mu bantu ibintu ashobora gukora, mwumve izo mbaraga aramutse azijyanye mu gushakisha ubuzima, agashaka amafaranga, mwumve uburyo yakira. Gusa kubera ko imitima yacu akenshi iba yarabaye akahebwe, twishimira ibibi kandi ibyiza tubisize ku ruhande. Rero nababwiye yuko uba ufite n'indererwamo nshyashya itarakora na rimwe. Mbere yo gukora rituwere uzabanza ujye ufate ya ndererwamo,
hanyuma ugende isaa 5:50 ujye ku irimbi. Ugomba kuba uri hafi y'irimbi, ugomba kuba uri hafi. Niba ushaka no kuzayikora uzagenda ubanza ukodesha hafi y'irimbi ku buryo uzabyuka izo saha ukajyamo. Abazamu baryo nibakugira ubwo ngubwo uzasobanurira icyo bahakoraga. Hanyuma rero uzabanza ufate ya ndorerwamo, ugende ujye ku irimbi isaa 6 z'ijoro, zigere uhari, hanyuma ucukure umwobo uyitabemo. Ahantu uyitabye byaba byiza ko waba warahasuye nka mbere ku manywa, ukahitegereza ukavuga uti nzashyira hafi y'iki giti muri metero 2, ugatera intambwe, ukabona aho uzacukura neza ku buryo uzazamuka ugahita uhaboneza neza. Kandi bisaba ko ujya ahantu ku buryo nukora iyo rituwere nk'umuntu uzaba ari mu muhanda, urugero wenda akora nk'ibintu bijyanye n'umutekano, atazakubona, kuko uyu munsi wa rituwere uza gucanye buji aho ngaho mu irimbi, kandi uza kuvuga n'amagambo uyavuga watuye cyane. Urumva rero ni ibintu bisaba kugira ngo ujye mu irimbi mo hagati bien. Mwaramutse. Iyo ndorerwamo ushobora kuyitaba, byaba byiza uyitabye mbere y'uko utangira ya minsi 7 yo kwiyeza. Kuko muri ya minsi yo kwiyeza ntabwo ukwiye kujya ku irimbi, ujyayo ugiye gukora rituwere gusa. Rero urugero niba ya minsi yo kwiyeza uzayitangira ejo, uyu munsi nibwo uri bujyane ya ndorerwamo ku irimbi, ugende uyitabe uyirekereyo. Uragaruka utangire ibyo kwiyeza. Hanyuma uri mu rugo uraza gutangira kuvuga la prière cosmique. Iyi prière cosmique impamvu yivuga mbere, uba usaba kuyoborwa mu nzira ugiye kujyamo. Ngiye kuyibasomera, hanyuma uko mbishobozwa ndanayivuga mu Kinyarwanda. Ni prière ndende. Ni prière ndende ariko ndagerageza kwisobanura mu Kinyarwanda. Utangira uvuga ngo: au nom de la grande maîtresse Erzulie Freda, toi, reine de toutes les femmes, je t'invoque à cet instant pour m'apporter ta lumière. Toi, que je considère comme mon gardien et à qui je me confie par la bonté divine, viens fortifier mon corps dans sa faiblesse et donne-moi ta vigueur toute puissante. Éclaire-moi, défends-moi, conduis-moi et dirige-moi tout au long de ce rituel. Tu es désormais pour moi mon défenseur. Tu représentes à mes yeux les 4 éléments de l'univers: l'eau, l'air, le feu, la terre. Tu es la force divine la plus pure pour moi. Accompagne-moi donc dans cette cérémonie. Protège-moi de tous les ennuis de l'univers dans les 4 coins du monde, au nord, au sud, à l'est et à l'ouest. Tu es mon guide, mon sauveur, mon soutien. Éclaire-moi donc tout au long de cette cérémonie, du début jusqu'à la fin. Amen. Cyangwa ainsi soit-il. Ubwo uravuze ngo mu izina la grande maîtresse, sinzi uko bivuga ariko mwarize maîtresse muzi icyo bivuga, ko wavuga umwarimu mukuru cyangwa se la grande maîtresse Erzulie Freda, yitwa Erzulie Freda. Toi reine, wowe mwamikazi w'abagore bose, ndaguhamagaye muri uyu mwanya ngo umpe ku mucyo wawe. Wowe mfata nk'umurinzi wanjye, kandi wowe mbwiye, wowe niziritseho cyangwa mbwiye ibyanjye,
kubw'ubuntu bw'ijuru, ngwino umpe imbaraga, uhe imbaraga umubiri wanjye mu mbaraga nkeya zawo, umpe ku mbaraga zawe zitagira akagero, umurikire, undengere, unjyane, unyobore mu gihe cy'iyi rituwere yose. Kuva ubu ni wowe murengezi wanjye, ku maso yanjye ni wowe uhagarariye irema enye zo mu isanzure, arizo amazi, umwuka, umuriro n'ubutaka. Uri imbaraga z'ijuru ziruta izindi ku bwanjye, kuri jyewe. Umperekeze rero muri uyu muhango kandi undinde ibibi byose biri mu isanzure no mu mpande enye z'isi, arizo amajyaruguru n'amajyepfo, uburasirazuba n'uburengerazuba. Ni wowe unyobora, ni wowe mutabazi wanjye, ni wowe undengera, murikira muri uyu muhango wose kuva nywutangira kugeza nywurangije. Bibe bityo, cyangwa se amen, cyangwa ainsi soit-il. Rero njyewe abandi bigisha yuko ngo iyi prière cosmique ugomba kwivuga ari uko ugiye kugenda ku irimbi cyangwa uhageze, ariko kuva ku munsi wa mbere burya wisukura uba utangiye rituwere. Rero biba byiza yuko iyi prière uyivuga, ukayivuga iminsi 7, uba wongera amahirwe yo kurindwa, kuko aho uba ugiye kujya ntabwo ari ahantu, ibyo uba ugiye guhura nabyo ntabwo ari ibintu, kandi kubyica. Iyi rituwere ikorwa rimwe mu buzima, kubyica ntabwo ushobora kubisubiramo ngo byemere. Gusa ikintu ahanga nakubwira, niba uyikoze nabi uritahira, ariko wa mwuka wagiye guhamagara nuhagera ugafumyamo ugashyira bugeri ukirukanka, umenye kuri bupfe. Ntabwo ahangaha ntabwo ari nka bya bindi bindi ngo waba ikiragi, ngo waba iki, oya, ahangaha urapfa. Ni gahunda, ni gahunda, ni gahunda. Hari umwana twabanaga ajya kuvuga ngo ni gahunda ko byabaga byakaze, amakompora arimo agwa n'ibiki byose, ntirukaraba iti ni gahunda. Mwaramutse. Nuko rero ya minsi 7 nuvuga iyi prière cosmique uba wongera imbaraga za eriziri muri wowe. Freda ugenda utangira no kumurota, hari igihe urota akubwira ati iyi rituwere yireke, kujya gushaka kuzajya ubura, urabishakira iki? Hari abantu baguhiga, utoya wabiretse se urabishakira iki? Kudafite imbaraga. Ari ujya kubwira ati ntabwo ufite imbaraga zo kubikora, n'izanjye zo kukurinda nizigushyiramo ntabwo uri bubashe kuzihanganira, akaba yakuza. Kubera ko iyi rituwere mu by'ukuri ntabwo ari ikintu. Njyewe navuga ko kujya kuyikora uba uri ikivume kabisa, gushaka ngo kugira ngo ujye ubura. Nibyo, cyakora hari abantu baba bafite misiyo baje gukora ku isi, bazakenera kujya babura kandi abantu babarebaga. Abo ngabo baba barabibwiwe na mbere yuko bazabikenera, bakabigira nk'intwaro. Impeta yabo bakaba bayifite, hari n'indi bakoresha ibindi bintu bitari n'iyo mpeta, kuko hari igihe abandi bantu bashaka kukwica baba bazi iby'iyo mpeta, bakavuga bati muzamwegere, ntimuzamwereke yuko mushaka kumufata, hanyuma nimumara kumwegera mumusingire, muhite mumwaka ya mpeta. Gusa ikibazo kibaho, abayikwatse bose barapfa. Ni gahunda. Ya minsi 7 rero irarangiye. Iyi prière cosmique wayivuze, urafata ya njangwe yawe. Ndabibutsa ko injangwe igomba kuba ari ikigabo, donc ari igiherumbi. Icyo ni kimwe. Ndabibutsa ko iyi njangwe ugomba kuba warayirinze, namwe mu nyumvire, ku buryo yaba itarahura n'ikibwakazi cyangwa n'injangwe y'ikigore. Mumbabarire, ahangaho njya nshanganyikirwa, sindi mbashaka.
injangwe niba wayita imbwakazi kandi atari imbwa, niba wayita inyagazi kandi atari intama cyangwa ihene, ni simbizi, ari ibintu bicanga ukuntu. Kuba warayirinze iri aho ngaho, ugomba kuba ufitanye afinite nayo cyane, ku buryo uba warayimenyereje nko kuyishyira ku rutugu rwawe ikamara umwanya munini. Kubera yuko iyi rituwere iyo ugeze ku irimbi, ibyo uza gukora biraza gukenera ko iyi njangwe iza kujya ku rutugu rwawe muri izo saha. Akenshi iyi njangwe iyo ugeze ku irimbi niho harimo umutego abantu batajya bamenya. Hari igihe ugera ku irimbi igatangira kubona imyuka yose iri aho ngaho, ikaba yakuva ku rutugu ikirukanka, rituwere ikaba irapfuye kandi ntabwo uzayisubiramo. Ni ukuvuga ngo bigusaba yuko iyi njangwe igomba kuguma ku rutugu rwawe muri rituwere ugiye gukora. Nagira ngo mwibuke yuko nababwiye yuko mu bintu bikenerwa hari indorerwamo, hari roziye, hari n'amata. Roziye ni igiti kibyara indabo za roza, hari n'amata, hari na buji 21, hari n'impeta ya arija, hari n'iyo njangwe, hari iyi ndorerwamo wagiye ugataba. Noneho ubwo umunsi wa rituwere wageze, nyamuntu agiye ku irimbi. Ngaho rero aha ku irimbi ugiye kureba yitwa Baron Samedi. Baron Samedi ni dayimoni ikaze cyane. Muri voodoo niyo ishinzwe iby'ubuzima n'urupfu, no kujyanye n'ibyirimbi nuko n'ibindi byinshi. Uragenda ujye hahandi rero washyize indorerwamo yawe, hanyuma uragenda uyivanemo. Hanyuma numara mu gihe uvuye mu rugo ku munsi wa karindwi, ya priyeri cosmique umaze kuyivuga, hanyuma uragenda werekeza ku irimbi. Nugera ku mwinjiro w'irimbi, byaba byiza ya priyeri cosmique wongeye ukayivuga, ni byiza. Wamara kuyivuga ukinjira mu irimbi ukayerekeza hahandi washyize indorerwamo yawe. Hanyuma mu gihe uza kuba urimo utaburura ya ndorerwamo, urongera usubiremo ya priyeri cosmique. Numara kuyisubiramo, uyikuremo ucane buji yawe y'umukara. Iyi buji y'umukara biba byiza kuba wayisize umanura, uyisiga n'amavuta y'irayo cyangwa ya tournesol umanura. Hanyuma mu gihe uza kuba urimo kuyikuramo, uravuga aya magambo ngo Santa, Tanga, Gloria, Santis, Ego, Paruta. N'aya ngaya nta yandi. Santa, Tanga, Gloria, Santis, Ego, Paruta. Uko nguko bivuze niko byandikwa. Numara kuyikuramo rero, urahita wongera uvuge prière cosmique. Au nom de la grande maîtresse Elisifreda, toi, reine de toutes les femmes, je t'invoque à cet instant pour me protéger. Nuko uyivuge. Nayivuze mu Kinyarwanda. Nurangiza munyumve neza. Ahangaha urafata ipusi yawe uyishyire ku rutugu. Hanyuma noneho numara kuyishyira ku rutugu, uyishyire ku rutugu rwawe rw'ibumoso. Ufate indorerwamo wirebe muri ubwo buji yawe iracangira aho ngaho. Biba byiza ko ufata buji iri ndende ifite nka santimetero 50. Ufata indorerwamo yawe uyishyira imbere ku buryo uri bwirebemo
n'ipusi irebamo. Ipusi ihita irebamo igashaka no gukina n'iki, ariko iyo wayitoje ntabwo yirukanka, bisaba ko uba unayifashe n'ukuboko kwawe kw'imoso kugira ngo muri uwo mwanya itaza kugenda. Hanyuma rero uratangira kureba muri iyi ndorerwamo. Numara kurebamo n'ipusi, uravuga iyi conjuration niko yitwa. Uravuga ngo kansome ku kantu ndumva ntangiye gusarara. Uravuga uti par le pouvoir de Maître Baron Samedi, je convie tous les grands esprits à me communiquer les forces surnaturelles pour accomplir ma demande ici présente au nom de Maître Saint-Jacques Majeur. Je deviens léger comme l'air, invisible aux yeux de tous, que la puissance de tout ce royaume soit avec moi. J'invite les forces invisibles du royaume de Maître Saint-Jacques Majeur à me transmettre leur pouvoir pour me rendre invisible par le simple geste de tourner cette bague sacrée 3 fois autour de mon doigt. Hanyuma nurangiza uvuge ngo Santa Tanga Gloria Sanctis Ego Paruta, ainsi soit-il. Aya magambo icyo wavugaga ni igiki? Uravuga ngo kubw'ubushobozi bwa Maître Baron Samedi, ni daimoni, je convie tous les grands esprits, mpamagaje roho zose ngo zimpe imbaraga zidasanzwe zazo kugira ngo mbashe gukora ibyo nshaka, ibyo nsaba ahangaha mu izina rya Maître Saint-Jacques, mu izina rya Maître Mutagatifu Jacques Majeur. Je deviens léger, ndoroshye, ndoroshye nk'akababi, comme l'air, ndetse nk'umwuka, invisible aux yeux de tous, singaragara ku maso ya bose barambura, que la puissance de ce royaume soit avec moi. Imbaraga zose n'ubushobozi bwose bw'ubwami biba hamwe nanjye. Ubwo urumva ibyo ari byo, ubwami bwo mwirimbi, wibaze nawe. J'invite les forces invisibles, mpamagaje imbaraga zitagaragara du royaume, zo mu bwami bwa Maître Saint-Jacques Majeur, bw'umukuru Saint-Jacques Majeur, à me transmettre le pouvoir, ngo bampe, ubwo bwami bumpe ubushobozi bwabo kugira ngo mbashe kubura nkoze ikintu cyoroheje cyane cyo guhindukiza impeta yanjye idasanzwe inshuro 3 mu rutoki rwanjye. Santa Tanga Gloria Sanctis Ego Paruta, ainsi soit-il. Ukavuga ayo magambo. Noneho rero ikintu gikurikira ni iki? Ujya kumva ukumva muzi nko muri filimi kwa kundi mwumva chevale irimo igenda, ukuntu ibikandagira hasi na sabo zayo. Ujya kumva ukumva chevale irimo iragenda kaka, wajya kubona ukabona ukumva igabanyije umuvuduko, ukabona imbere yawe haje ikintu cy'urumuri, ukabona umuntu ari ku chevale aza agenda mu cyubahiro cye cyane. Hanyuma ariko uwo muntu ntabwo umubona mu irimbi, umubona mu ndorerwamo. Ishevare kuba igenda urabyumva, ndetse wumva ko iri kugenda aho mu irimbi, ariko umubona mu ndorerwamo. Ya ndorerwamo watabye ni umuryango azacamo akwiyereka, niyo mpamvu imaze icyo gihe aho ngaho. Donc hari ibyo yafashe by'imbaraga biyirimo bituma ubasha kuyireberamo. Uwo muntu rero uri kuri iyo chevale araza, iyo uba umaze kumubona neza uwo muntu uri ku chevale,
mu ndorerwamo, ipusi ihita inyabuza nyawu cyane n'ubwoba, yavuga gutyo. Ibyo ni ibintu biba bifite ukuntu bipanze. Ipusi ihita ivuga gutyo, iyo ivuze gutyo wa muntu wo mu ndorerwamo ahita abura. Bishobora no kumara umwanya, ariko akenshi iyo yaje ipusi iramureba igahita ikubwira, iyo ushaka kumubwira iti dore haje dayimoni, ihita ivuga, yavuga wa wundi akabura. Uwo muntu muri iyo ndorerwamo aba ari ku ishavari y'umweru, yambaye ikanzu y'umukara utari umukara cyane, ubona hamwe ari umugabo ahandi ari umugore. Nuko iyi pusi imaze kuvuga gutyo akabura icyo ukora, ufata ya pusi ukareba nko ku mutwe ugapfura ubwoya, wafata mu ntoki eshatu ugapfura ubwoya inshuro ya mbere, ukabushyira hahandi. Ushobora no kubushyira ku kantu imbere yawe, ariko umuyaga ushobora kubutwara. Biba byiza ko upfura ugashyira muri wa mwobo wavanyemo ya ndorerwamo, ugapfura nko mu gatuza kayo inshuro ya kabiri, ubwoya wafata mu ntoki eshatu ugashyira muri wa mwobo, mbega ugapfura ubwoya bw'iyo pusi uturundo inshuro 7 ku bice 7 by'iyo njangwe. Injangwe ubwoya bwayo bupfuka mu buryo bworoshye, nta kibazo. Ugenda upfura gutya, ugapfura inshuro 7 ku bice bitandukanye by'ipusi. Ushobora gupfura ku maguru 4 yayo, ugapfura ku mutwe, ugapfura ku mugongo. Urumva nupfura ku maguru 4 ni inshuro 4, ku mutwe ni 5, ku mugongo ni 6, ku nda ni 7. Ubwo yose urayizengurutse, urapfura inshuro 7. Numara gupfura inshuro 7 ushyira muri wa mwobo, urashyiramo indorerwamo na bwa bwoya bw'iyo njangwe. Hanyuma rero nurangiza urasuka amata kuri iyo ndorerwamo no kuri ubwo bwoya. Nurangiza ushyireho itaka, numara gushyiraho itaka no hejuru y'itaka ushyireho andi mata. Nurangiza usigaze amata makeya uhita uyaha ipusi. Urayaha ipusi, murabizi ko nta pusi yanga amata, nta pusi yanga amata. Nufata aya mata ukayaha ipusi muri aho ngaho, ipusi ikayanga, umenye ko yabonye ko iyo rituwere irimo ingaruka mbi kuri wowe, idashaka ko wiha iyo dayimoni. Mu bundi buryo irabigutabaye. Nuyihaye amata ikayanga, uraguma aho ngaho kugeza igihe uza kuyiha ayo mata ikayemera. Nitayemera unyumve neza, urafata ikintu kirimo amata ucyubike kuri cya gitaka, ufata ipusi yawe witahire. Ubwo rituwere ntabwo itunganye. Aha nta kosa ufite, uritahira amahoro, ujye mu rugo n'ipusi yawe irabigukijije. Ariko niyanywa ruraba ruhambiranye. Rero nitayanywa urataha, ubwo ibya rituwere biraba birangiye. Na ya mpeta nta kibi kikumariye, nushaka ujugunye cyangwa uzayikoresha ibindi. Na za buji ntacyo ziba zimaze, na cya giti cya roziye n'amata asigaye mu rugo ntacyo aba amaze. Ariko niyanywa, mu gihe iza kuba iyanywa, urongera uvuge ya magambo tanga gloria santis ego paruta, santa tanga gloria santis ego paruta, gutyo iyanywe. Hanyuma nurangiza, umaze kuyanywa, ufata injangwe yawe utashye. Ubwo biraba bishyika mu masaa 7. Uragenda, nugera mu rugo urafata cya giti cya roziye, cya rwa rurabo rwa roza, ugende ugitere muri jaride. Izo saha nta muntu muvugana, reka telefone warafunze waribagiranye. Hanyuma uragenda ufate cya giti cya roziye ugitere muri jaride. Ku bantu baba ahantu hatari za jaride, ushobora gufata ivaze
nini imeze nk'ikibindi, nini kabisa, ifatika nini, ukagenda ugateramo cya giti cya roza. Numara kugiteramo cya giti cya roza, urahita ugisukaho amata. Uragisukaho amata menshi, uragisukaho amata. Muri cya gihe uba urimo kugitera no mu butaka urashyiramo amata. Ubutaka ugomba kuba wabuteguye kare bworoshye. Urasukamo amata ku buryo itaka ryose riba amata. Nurangiza ushyiremo cya giti cya roza, hanyuma nurangiza ushyireho itaka, ushyireho ucyuhire n'amata. Ahangaha ushatse wakoresha inshyushyu cyangwa ikivuguto birakureba. Hanyuma rero mu gihe wageze mu rugo, ariko mbere yo kugira ngo utere cya giti cya roza, ucana buji yindi, kuko yayindi wayisize ku irimbi. Ubwo buji ya mbere muri za zindi 21 urayicanye, hanyuma utere igiti cya roza. Numara kugitera, urinjira iwawe. Hanyuma rero iminsi 21 igiye gukurikiraho, iteka ku mugoroba cyangwa se mu gitondo, isaha ufata ushaka, urashyira amata kuri cya giti cya roza. Asagutse uyaha ipusi yanywa, nitayanywa uyashyiraho ngaho, nisonza iyanywe. Gusa ikiriho, ugomba, biba byiza kuhira iki giti cya roza nimugoroba, ninjoro mbere yo kuryama, nibyo biba byiza. Noneho rero kugira ngo uze kubura, utangira kumenya uko umuntu abura, uraza gufata ya mpeta, hanyuma uvuge ya magambo nanone. Urafata ya mpeta, ubwo uraba yambaye ku rutoki rwa kabiri uvuye ku gahera. Hanyuma urarambura ukuboko kwawe kw'ibumoso, uyikoreho, uvuge ngo par le pouvoir de mettre le ballon samedi au nom de la Maître Jacques, niyo uvuga. Ya Maître Jacques niyo uvuga, Maître Jacques Majeur. Par le pouvoir de mettre le ballon samedi, je convie tous les grands esprits à me communiquer les forces naturelles pour accomplir ma demande ici présente. Ibi ngiyi nyine Maître Saint Jacques Majeur, je deviens léger comme l'air. Urayivuga ya yindi nyine y'impeta, uko wituruna, uko uzajya ubura, byose urabivuga. Numara kubivuga, nayivuze mu Kinyarwanda, ya yindi irimo Maître Saint Jacques Majeur niyo uvuga ufashe ku mpeta yawe. Numara kuyivuga irangiye, uvuga ngo Santa Tanga Gloria Santis Ego Paruta. Uhita uyihindukiza inshuro ya mbere. Ni ukuvuga rero ukuntu uyihindukiza. Impeta ahari hejuru urahahindukiza hakagaruka hejuru inshuro imwe, ukahahindukiza hakazenguruka urutoki hakagaruka hejuru inshuro ebyiri, ukayihindukiza ikazenguruka urutoki hakagaruka hejuru inshuro 3. Uhita ubura, urabibona ko nyine ugiye ahandi hantu. Uri ahantu wumva hari ibintu biduhira, nta muntu uhari, nta nyoni wumva, nta muyaga wumva, umeze nk'uri mu icupa, ngira ngo ni kuba wumva umeze. Ubwo rero rituwele yawe yo kujya ubura bagiye kugusingira ngo bagukore bukozi uraba uyirangije. Ariko nagira ngo mubwire ikintu kimwe, kugira ngo ujye ubasha kubura ugomba kuyikaraga 3. Uyikaraze nabi ahari hejuru ukashyira munsi, ukongera ugakaraga ukagira ngo ugize 3, ntabwo wabura. Ni ukuyikaraga ukavana hejuru ukazengurika ikagaruka hejuru inshuro imwe gutyo. Wiga kubikora ku buryo hari uburyo ubikora vuba vuba, ugenda ubikora. Iyo umuntu yashyizeho umutima bipfa kuba ari bibi, abikora cyane. Nuko
ubwo rero urabikora ukajya ubura, ushobora kubikora uri nko muri salo n'abandi bantu, uraza ukabikora wenyine, hanyuma nyuma ukazabikora uri kumwe n'abandi bantu, mukaba muri kumwe, ukayikaraga muri kumwe, ikikubwira ko wabuze ujya kumva ngo ngo kana kagiye hehe, ukabona barirukanse bati hano hari umuzimu, bamara gusohoka birukanka, ukongera ukayikaraga ukagaruka, hanyuma bakabona urahari. Nuko nubwo ubahindura abasazi uti murabeshye, sinarinda ahangaha hari aho nagiye. Nuko nubwo batangira kuvuga bati tubana n'umuntu ngiyo iyo ritwere. Namwe rero mumbwire bavandimwe, ufashe igihe cyo kuzorora ya pusi, urayikinishije ugeze gute, ubanye nayo urayishyira ku rutugu, uragira gute, ufashe umwanya wo kuzagenda ukajya gukodesha inzu hafi y'irimbi, ufashe umwanya wo kuzajya ku irimbi mu ijoro ngo kugira ngo ujye ubura. Nubura se urabura se kugira ngo utazava mu mubiri, ntuzapfa se ugataha ugasubira mu rugo? Kubura se ni iki bikumara iki? Benda kukwica se? Ubu se ab'Imana yakijije nuko bari baragiye ku irimbi, haba mu bihe bya jenoside no mu bindi? Rero ibi byose ni imyijugunyuro. Niyo mpamvu natuje akanwa kanjye ngo ukora ibi bintu aba yitandukanyije n'Imana burundu, aba yitandukanyije n'Uhoraho, aba yitandukanyije n'Uhoraho, aba yitandukanyije n'Uhoraho. Kandi nta muntu n'umwe, abe uba mu isi yo hasi, abe uba mu mazi cyangwa mu mazi yo hasi, ndareza bime oceanique, abe uba mu ijuru, abe n'uba ku butaka no ku butaka butagaragara, uwo ari we wese ntawe mbwiye gukora iyi rituweli, ntawe mbibwiye, nta n'uwo mbigiriyeho inama, ahubwo uriho wese ndayimubujije, uriho wese ndayimubujije, uriho wese ndayimubujije, ndayibuzanyije, uriho wese ndayimubujije, ntabwo ari ikintu. Ngayo nguko bana b'Uhoraho, ndagira ngo mbabwire ibyo abakora amajinwari bajya bakora. Hari abantu benshi bari bazi kubikora. Hari igihe tuziga uburyo Ruganzu yabashaga kubura, ariko se mu gihe cy'intambara byabujije uriya mugabo wo ku Gikongoro witwa Biti Bibisi kumurasa umwambi mu jisho akamwica. Yajyaga abura nibyo, ariko ku munsi agomba kuva mu mubiri ntabwo yabuze. Na Yesu yajyaga abura, bakavuga ngo bamunage mu manga, akabura, akabanyuramo akagenda. Ariko se umunsi wo kumubamba se ntibamubambye bubambye? Ntibamukoze bukozi se? Ntibamutembereje n'umusaraba bakamutembereza butemberezi, bakabumwikoreza bwikorezi, bakamufumagura bupfumuzi, barangiza bakamushyiraho ngaho bagantere. Iyo umunsi wawe wageze, tuza utahe. Ibyo byose ni imyijugunyuro. Bana b'Uhoraho, mwisengere Uhoraho abarinde. Iki gihe turimo ntabwo ari cyiza, ndabibabwiye, ntabwo ari cyiza. Musengere igihugu cyanyu, musengere ubugingo bwanyu, musengere roho zanyu, musengere imibiri yanyu, musengere abayobozi banyu, kugira ngo niba ari bishoboka bahabwe imbaraga zo gukora ibikwiye mu buryo bukwiye no mu gihe gikwiye. Mujye musengerana, muhungire hirya politiki. Ibya politiki birikora, biba bifite abazabikora. Ntimukajye mwinjira muri politiki, nongeye kubivuga, ntimukajye mwinjira muri politiki, nongeye kubisubiramo, ntimukinjire muri politiki. Nta mwana w'Uhoraho ujya muri politiki, nta cyiza na kimwe kiba muri politiki, nta nubwo kizigera kibaho. Nubaye muzima muri politiki baramwica, ntamara igihe, ntabwo bijya bibaho. Rero ni icyo ngicyo. Usibye ko abafite inyungu nyine kuri ibyo ngibyo, mujye mureka batwite ibigwari, nta kibazo, ndetse tunabyemere ko turi byo, ariko turi ibigwari by'Uhoraho, kandi nitugera aho hakurya nibwo muzabona intwari izo arizo. Naho ngubu ntabwo mwapfa kubibona, ayo maso ntayo mufite. Rero kutakora politiki burya ngo ni ukuba ibigwari. Gusa ikibazo njya mbona
ni uko hari igihe uhunga politiki, ariko politiki yo ikaza kukwishakira. Ukayihunga ikaza kukwishakira, ikaba yakujugunya muri politiki utabishaka. Ariko iyo ufite imbaraga z'Uhoraho ntabwo ujya muri ayo manjwe, urakomeza ukarwana ntuyijyemo. Uwumva ko ari umwana w'Uhoraho, ndavuga Uhoraho waremye ijuru n'isi, usumba byose, Uwiteka umwami nyiringabo, Uwiteka umwami nyiringoma, Uwiteka umwami nyiribihe, umwana we ntabwo ajya muri politiki. Bana b'Uhoraho, muhunge umwanda, mwisengere Uhoraho, ibihe ntabwo ari byiza. Uhoraho abarinde umubi n'ibye byose.